Wavuze yuko utamara gatatu utari mu kabyiniro ngo wapfa. Ubu se ko umaze ukwezi kuri no kurenga warapfuye? Ngo iyo utabonye agacupa ngo washyingurwa. Ubu se tubaze iminsi utakabonye baragushyinguye? Ngo mbese ntatubuye mu rusengero ngo mbatuburire narya iki? Kumaze iki gihe kingana gutyo udatubura baraguhambye kubera inzara? Ngo mugomba kwikoraho mukigira gute? Ariko mana we, se ka gapfukamunwa kanjye kari hedi ye baba we, mpinga nze nkoresha aka. Urishyiraho ibirungo ngo urigira gute, uritukuza, urimyatagura, niko nkubaze usubize. Ariko mwagiye mwemera ku neza. Ubu ngubu uko umeze wakishyiraho ikirungo, wakishyiraho ikirungo gute se? Wagishyira he se? Agapo kanjye yamwiryo mwabaga ngo urogoshe ingoyi, ngo urashyiraho ibitukura, ngo uragira gute? Ngaho ngera ubishyireho kandi uri bupfuke. Ubu se mwabaye iki? Ngo baraducupize rwose, baraducupije abantu bo muri iri torero. Ubwo ndi kuvuga nka bene wacu, wenda baraducupije, bajye bareka twishyireho fraîcheur. Ubu si iminsi umaze utazishyiraho uri iwawe, cyane ko ntawe ugukeneye kukureba, warapfuye? Sohokana isomo.